Kangire vaniteganya akazi ntakererwa gato nakererewe ko mbyumva bona nakererewe kabisa none yansuka ko kukina byamiriye koko naryamiriye ubuye amasana baganatangiye akazi mana yanjye noneho sinzi kabisa banyirukana kuri kariya akazi pe harya ngo karushya isaba aha ndabona ari ibintu bitoroshye nagiye menya kuzinduka mana yanjye ni ikibazo pe yewe nta n'uwamenye mba numva nifite n'intege nk'iby'akazi numva nanabivamo kabisa kanjye mu kazi kanambara inkweto njye mu kazi kabisa za buri munsi ariko ugomba kumera neza kugira ngo uzabyara ameze neza iyo urumva unaniwe basi ndawushimira marina ndawukunda ubwo niteguye kuba ahangaha iwanyu nje nawe ariko uyu mwana namara kuvuka ubizi ko urukundo rusera oya ntabwo naguteresa rega ni wowe wanje ibaze kuri gukoraho kunda nkumva ateye umugeni mo kubyumva numve reka tega gato yewe mwana ariko yesu cyazi no mwana ndamukunze reka mubwire ni ukuri ko matwumvise ko uyu mwana reka mbendetse kubivuga reka utabeshye wantinda ubishaka nabishakaga cyane warazi ko ari impanuka zimwe se ahubwo nabikoze mbishaka binandimo urumva ariko njye nawe sindabukunda sibona nawe ko mukunda nkunda icyase nuko kumva nareba iri zuba uri kungendesha iri zuba ugomba gukora n'agasiporo nazuragira ngo usage ntabwo urahagera ngiye gusura inshuti yanjye hano hirya gatoya yambwiye ko ifite ikintu ishaka kumbwira sibyo yambwiye ngo arangena n'inshuti yanjye dukorana ariko ndahita ngaruka sibyo ndimo ni mu rugo turahageze sibyo ugiye kwinjira nanjye ngiye kugenda mbe ngerayo mu kanya ndahita mbanguka naje mu bihugu iwanjye sibyo ntabwo ninda utagira ikintu kandi uramutse mukugendeye wacu nose ushaka kubona mu nzira ntabwo ngute mu nzira ndagute mu nzira si bebe urumva nagusiga mu nzira okay nari ubwo nyine ngenda wowe ngiye kureba umuntu wawe nandeke nitahe bebe ndakunda amabeso naje sibyo okay sawa watwanze n'akazi kenshi wabuze se akazi kenshi uracyakwana kevese aho se arahari ko naje kumureba shake bari mu cyumba nyine uriya nyine no kugeza mu nzira baba
twasize hano tu bosque abandi hafi kubacika nkigendera ukagenda yashaburitse kugenda ariko ngo umugore we nyine ngo atwite nyine rwanda niho ariko agenda saruba kubangamira ntabwo mbangamira umva umugore we turakundana byataye wowe se nta sheri ufite ndamufite w'ikiwe kiranafite ugiye kubyara se buretse ugiye kubyara urabizi nzamukwereka ugishwa bw'iki uwibitseho icyuki nzamukwereka shaba uzamunyereka noneho ni mwiza ugiye kubyara ni mwiza noneho uraza ujya kuza yambwira ati sheri ubanguke umukayisha ujya kubona ukuntu namwambaye ahubwo mundebere vuba sibyo kuko ntabwo ndi butinda ahangaha ujya kubona ukuntu sheri sibyo kambaye ndakano hanze noneho mite nza kurebera nta kibazo ari kureba cyane Yo, meze bite se? saka bisape Aho nawe maje yari yambwiye ko hari umuntu waje kundeba naye naje nje kureba uwo ari we aya gatozi kaba kantwaye byatari n'umunaniro umeze nabi shagiye barene rero akara kazi dukora kaba kagoye ari daje meze bite se? ndawe nyine kabisa bavuze ati kanze musure ndebe uko umuvandimwe wanjye ameze kabisa Nana ibintu kabisa ni ibintu by'ingenzi pe ahari abantu bise baracyasurana ntabwo abantu bise bagisurana ariko burangiye ntabwo nakwagirwa inshuti yanjye bari ntabwo twahurira ku kazi gusa si byose tuba tugomba no kugera aho umuntu ari akareba uko byitwaye ubu ngubu muri iyi minsi kugira uzabone nk'umuja mu inshuti yawe usuye ahubwo nyine abazi neza ko ari bwishije akazi kawe gatira genda uramutipe arantamo amacupa abiri rero njyewe ntabwo nkorera kuri byo kuvuga ngo gukora ko nzi ko yahembwe subizi ko duhemberwa rimwe se ndabizi mwana ese njyewe ntabwo naza ngo kubera ko bahembwe cyangwa ngo we yanguzanye bari bagiye kudoreza mu kazi bari bimeze bitewe yanguzanye narayifashe ahubwo ntabwo urayifataho nawe rwose baza ntazi ibintu byawe ariko none se ubona inguzanyo ntunambwiye gahunda uko bimeze byibuze tugenda umva ubu ngubu ndi mu mishinga ariko mfite ibintu byinshi buriya bingoye mba ndimo kugenda hirya no hino nkeneye amafaranga menshi cyane nkeneye amafaranga menshi cyane kabisa amacupa abiri nawe ntakubuza imishinga yawe dore ko nawe inzara yawe niyo dore niya kera nawe ariko ko inshuti yanjye wabuze iki wasenze imana ariko wasenze imana ugomba guhinduka ugomba guhinduka mwari ibintu byawe ubona ntazi ibyo ari nta kibazo ese nakwira iki kuri inshuti yanjye shane kuresha mwana none se ahubwo tutaratinda byarabana benshi izi bite bya sheri wawe sheri wanjye ari aho ameze neza gusa manamuka nyine twari turi kumwe ariko ntabwo azi ko naje aha ngaha museko nyine namubwiye ko hari inshuti yanjye ngiye gusura dukorana ariko ntabwo azi ko naje aha ngaha aranatwite noneho hoya ibintu byaje guca ubu nujya mukazi bagutarameho baragutara amaboko ariko nijya rusigaye cyane hano hasigaye nsigaye kabisa nanjye ngomba kureba ariko nanjye nareba garata nkabona nawe rwose iby'ubwana bivuyemo umaze kubona umusore wambaye uriya mutipe ubundi yagize uko tugenza abantu bose dukorana ninjya rusigaye ari we wenyine ntabwo byari gukunda kabisa nanjye narebye ngomba kwisobanukira niza reka ku mwana nashatse umukobwa mwiza reka reka umukobwa wanjye ni mwiza nzabyirebe ni mwiza niba ari ikintu nabonye kuva kera nkuzi n'ibiri mu kintu cyo kwitamo abana cyangwa uwa mbere ntabwo nigeze bisane ntabwo uwa mbere kabisa mu bantu b'abajama nzi mbega nyine batereta abakobwa beza naragiye murebera icyana cyanyweye amata yewe abana yanjye weca numubona nta kintu uzavuga uzajya umbwira ngo vi cyakoze gutyo abana yanjye weca aho ubundi
ikigero kigeze umuntu akitekereza akareba akavuga ngo ese niki nakora nureba njye gushaka njye wishobora buriya nabitekereje igihe kinini nkareba ukuntu nibwo nzenguruka rimwe na rimwe mukanserereza nshaka urabyibuka nyine kera aho mwaje kubona haze buriya mutipe ko tubona nawe wamaze kuba umuntu mukuru kimwe ndataza n'umugore urumva ariko ura ntujya kuzana umugore n'ukora ukuntu tuba twagusereje ariko nanjye bakanje ariko njye ntabwo babitindaga kuko ko njye nari mutoya kuri wowe ubundi igitutu kiba ari ngombwa igihe cyose bwana umuntu agomba no gushaka nese umuntu azakomeza kuvuga byirire reka nakubyava umuntu agomba kuva muri biri akajya mu bica ariko bameze neza nabi ndetse naza ariko bigiye kuzansaza pe usiko ubu umugore aba arimo kumbwira ngo nyene yivuga kuri gativu ngo nyene kuri gaticupa tuza mwanya noneho arambwira ngo tujye muri siporo ngo numva nshaka kujya muri siporo twaba turi muri siporo ngo ndashaka kuri gati ngo tuzabe mbwira peteroli kuri sitasiyo peteroli budashaka y'ubumuriza ibyo bintu namwe bizabaho tumubwire niba hari icyo nabonye muri iyi minsi ntabwo nari bizi ariko kuva ngiriye umugore nibwo nabonye shaha ibintu by'ibibazo navuga ni ukuwume ni ukuruhu rumera uzi ko burya abantu bajya bavuga ngo ndashaka kubaka ngo nakuze ibiki ariko none iyo uhageze sasa nibwo uri intambara zanjye ariko ikofi nabanje kuyikora bro ikofi narayikoze narabanje nditonda sibyo maze kwitonda noneho ndavuga ati ubu ngubu ewa ngiye ngomba kuzana icyana sibyo nkagita amago none nkarebye aribyo nkarebye bagarakurere bandusha cyakuze byo nibyo mwana wayabatekereje neza kabisa ahubwo mu kanya umugore wanjye yaragiye ruguru ariko yari yambwiye ko agiye mu kazi gusa nuko yasohotse nyine mbega nanjye ndimo nihuta nyine kandi nanone nanjye nihutaga ariko nanone nkufite ibitotsi nkumva ashaka kujya mu kazi ndavugana po n'ubundi uyu munsi ntabwo dukora neza kugira ngo ryame nanone ngiye nabonye madamu wawe kuko araje nuko umubona ku mafoto gusa araje mfite umugore mwiza buriya wahoze wirata umugore wawe nanjye wanjye numubona ahubwo urebe gake ndakuzi ariko ntabwo twari umugore mfite umugore mwiza karibu se sheri twabonye umushyitsi se tutari wampamagaye se ngo ubimbwire urabona neza mukomere yego umeze gute umeze neza amakuru ayo ndabona atari ubwa mbere umusiranye se uyu muhungu muhungu ubwa mbere umbonye reka nkure muri net ushobora kuba ubwa mbere umvuye itegereza neza ndabona ntabwo mwibuka neza ariko ntabwo nyibuka ariko tuba twarahuriye ku kazi se reka nze njye mbyibuke ndahita mbakubwira kandi urahita ubyumva ubu uri kumbona ukabona amaso ari aya ngaya nta handi wigeze kumbona ndabona amaso ari aya kuko n'amafoto inshuti yanjye yanyeretse muri kumwe ntabwo nabona gusa gutya ndabona none se koko mbwira ese waraho muzanye umwana jewe umuntu ndamuzi ariko nanjye simuzi wenda kuvuga ngo turaziranye gutya ni ibintu bisanzwe gutya mu nzira reka ko atari umuri wo muri zino karitsiye ukukeka niba mwarahuriye ku muhanda wenda atambuka bisanzwe ariko raviyo ntabwo kuko nta hantu nzi ejo njya ku kazi nta hantu nagusanze uhagaze n'umukobwa uri gukinisha wowe uri gukina n'inda n'umwana mu nda siko ushobora kuba warambonye uriya ni sheri wanjye rero yego se uriya ni sheri wanjye uriya tuba tuvuye muri siporo ruguru ni bya mbwiraga nyine mu kanya ambwira ko afite umusheri kandi ufite iki sheri uriya ni sheri bose tumaranye n'iminsi mikeya kuraje aha nubwo niwe musore nanjye mfite amatsiko kureba umuntu asa nk'abara ko nzi ko raviyo niyo twagaya ni igice uriya muntu uriya muntu ni igice cyawe uriya nakubwiye ngo uriya ni sheri wanjye yego se kuraje nise kutangaye kandi wari utangiye kumwe mufite sheri mwiza kuraje nanjye nanyuzeho ndabitegereza nyine mbona ufite umugore mwiza ntabwo nabibona nahindukije amaso ndabona afite umugore mwiza wabyumvise narakubwiye n'ubundi reka nari mbizi ko ravi mu bintu byanjye by'ibintu bizi uyu nguyu ni icyitegererezo bose bose bahari narakubwiye ntabwo se umuntu uramuzi ariko bebe ntabwo ari uw'inahanga umunyamerika cyangwa n'umufaransa umunyamerika ariko nyine
ntabwo aba muri zino karitsiye iwabo ntabwo ari yego se wahese kandi tukagira inkuru wahe ako numva ariko mbaza cyane nk'aho mushobora kuba munsi umugani wawe bajya murazira abagore n'uko nyine bajya murazira cyangwa mwabigaye njyewe reka ntabwo nakugara n'umuntu uvugisha ukuri ni nawe wenyine simbishyira amakenga meze neza ameze neza umwana mu nda numva nashe umutwe barashawe umwana rero wacu agomba kuvuka mu mahoro mu ituze rero twajyaga tujya guserera kera bakiri niba mu kazi numva ameze nabi numva mfite umwuka muke mbe kuryama tuze cyashaka karibu umugabo mwiza maze bereka mubaze ikibazo uzakumbura kundyamaho bibiri ufite amatsiko ahubwo uragato ahubwo uzajya umuhakeye n'umuhakeye cyane nanjye cya bebe nawe azishaka rero nk'umuntu uzi niyo ndi mu kazi ambuza amahoro ngashaka po uyu mwana mvuga nka wa wundi bigeze hano uburyo yise kuvuga numva bambaye inkuru barambwira ngo uwo mwana ngo yajyaga amubwira ngo mbega akumva akeneye ibintu none mu bintu akeneye none ngo umwana akamutegeka kujya gusoroma ngo dodo mu murima ahubwo si we wanyihera amazi ishuri amazi dufite inyota mwari yamereza mbabarira numva nameze sawa umushyitsi namusuje ahubwo ndashaka kubaza impamvu utamwakiriye umushyitsi wanjye uyu nguyu ni umuryango wanjye ariko harimo usanga ari bwacyagera n'ubundi yego karibu iwacu nakushimiye maze kuma ntayo hari ubwo ni ukujya kuyashaka harahiriye nanjye mba numva nta kuka nifitiye ariko mba numva mfite ariko umeze neza nawe ahangaha bimeze neza ndatuje njye n'umutware wanjye tuba turi amahoro nta kibazo twifitiye ni ukuri rwose nanjye nishimiye kukubona yajyaga ambwira ngo afite umugore afite sheri ariko nyine namubonaga ku mafoto ngwino njya kwereka ko nasize njya ku kwezi yego arese reba hari amande y'intebe nicayemo ingendo maze wowe ujya kuyashyira kure koko kandi ubuzi ko uyakenere akira urakoze rero uzanira agakombe uko bimeze ni byiza ni uko rwose ubwoba ruba rugwa ariko tugera wenyine nawe urabyumva iby'urugo ntabwo biba byoroshye ni ukuri ni byiza kabisa nawe turakwishimiye rwose mwakoze kabisa nanjye kuba mumenye ni byiza yego uwo nguwo rero ni umuvandimwe wanjye kandi reka nkubwire niba hari abantu bagira abavandimwe beza nanjye nkavuga nti umuntu wagira inshuti yagira uriya Ravi ni umwana mwiza pe ni ukuri Ravi ni umwana mwiza kandi ni ukuri no mu kazi uba usanga abantu bose bamushinga yego se aho mwaba mwarahuriye bose simbizi ngo yitwa ariko nanjye nitwa Wishabura umugore wanjye najyaga nibona nawe postinze handitseho ngo Wishabura wanjye n'utuntu tw'udutima twinshi ubundi iyo bavuze gushaka niyo bavuga reba urabona ko umugore wanjye ari icyuki mbwira mu kazi urebe uvuga utari ko uriya mu bantu b'abapapa bashatse ninde muntu ubona nyine ushatse umugore mwiza uzi ko na manager uzi ko atashatse umugore mwiza mfite umugore mwiza nawe nibwo ndabizi kandi iyo ndi mu muhanda mbona babyira yego se ariko ni nabyo nanjye ndabukunda iyo turi kumwe numva nezerewe cyane yego ntabwo wandusha njye no gukora akazi biba byananiye yego mba ngutekereza biva kunyishyuza imiyoborere namara gukora akajya asubira ahubwo nuko azagira agashira turi kumwe nyine mfite amatsiko cyangwa yari ari kumbwira umuvandimwe wanjye reka nanjye mfite umugore atari ko nuramuka ubonye tuzasanga ari utuwawe ariko n'ibikabyo nawe n'ibikabyo ndabizi afite umugore ko ntabwo yanduta uretse ko ubwiza bw'umugore bumenywa n'umugabo we ntabwo yanduta imbere yiwe naba mubi
ariko imbere yawe naba mwiza nuko nawe ari kurata umugore we nawe ukandata nicyo bisobanura buriya kugira umugore mwiza. aho bagiye se byagenze neza ntabyo ntabwo nakereye ku kazi uyu munsi nagiye nkerewe. ubu nayo navuze uvuye hano mbona mbega nyine witeguye neza wavuye mu cyumba wiprotokoye ubu sinamenye n'igihe bagenda kunyura nyine mu cyumba kubera gutwita nsigaye numva nta gateke. aho uriya gushambwira ntacyo niba ikintu uzahora cyo cyane ni ukubona umugore wawe intege zacitse mu kanya gato ukabona afite intege ubundi ukabona zacitse ubundi ukabona arakurikiza ibintu rimwe na rimwe utanafite ibyo byitegura mwana ese mpamvu naguje ari amafaranga watse credit narayatse kuko nabonaga ibintu biri gusabwa ari byinshi urumva credit wayatse ari yo gukoresha mu by'urugo cyangwa yatse ari zacuruza hari n'utundi tuntu tw'utubizinesi hirya ku ruhande yo kujya mu kigo gusa ese amafaranga ntabwo ngiye kubaka ntabwo amafaranga yo kwita ku mugore nta credit yo kubaka hari igihe uhamanga hari igihe uhombi washyira yo kubaka kubaka ntabwo ari ikintu cyoroshye nanjye ntubizi ukuntu byanzengereje n'ubu nyine hajemo intambara zaba ari abagore ariko kubaka ni danje ariko uyu mushyitsi wacu ntaza azi ubuzima bwiwe turimo turavuga intambara z'urugo ni iz'urugo rwacu burangiye buramba narahekera baramuri kofi nk'uko nabikubwiye urako ko noneho mfite umugore mwiza z'ubwenge urumva amafaranga yamuhaka yambikiye amafaranga yambikiye urajyanyereka kuri konti afite iki umugore nyine umugore wanjye nyine arayambikiye yego se afite umugore ubwo afite umugore umunyabwenge nyine turabana ndayamuhaka yambika kuko njyewe njyewe afite nyine ubusanga niyo ndi kumwe n'abacuti banjye turi kumwe ugasanga amenyemo akabyeri ugasanga amafaranga agiye gutyo niyo nshuti ariko byeri ariko ugasanga ngewe wapi ahora nyine mukamwe mugurira bibe ntuzanywe inzoga basi nkwiye akabyeri yisomera nkwiye inzoga ntabwo ubona tukanagira ubundi nyine kutaduhereye inshuti n'isomo gato oya nta kibazo kandi yamwe ntabwo ashaka nta kibazo rwose ni ukuri naje nebutse meze neza rwose ntari cyahembutse ntari ameze neza none se nyine igihugu abo bantu bahuye nabo hanze ko nabonaga umwitegereza cyane muri bwo ubise wambonye ahantu muziranye wowe wambonye ariko umwitegereza mureba nkabona umwitegereza cyane abana ashobora kuba wenda hari ahantu hari yakubaza akumva harimo akantu nanjye nabyumvishe numva wagira ngo hari ahandi hantu tuziranye cyangwa se madamu akanitegereza icyo gishongore cy'umugore afite icyo bitabona umugore mwiza shو nibyo urakoze Nagushingira amatsiko ntacyo mbwiriye mbwira bizakurya bikurya utaha tuzazana tuze tubasure nawe nabakumenye ntushobora no gusanga wenda waramubonye ariko nawe sabye kumenya shasha arebye uwarera umunaniro urangije ahubwo niyo ndi kumva unagira ngo imicaro ndi kumva ari kwivurikira none se I love you so much ndagukunda cyane none se ubu ntabwo uzagira ipfuye ryo kubona ipfuye iki ntabwo uzagira ipfuye ryo kubona sheri warabiye ubona ubu rubanye kandi nashaka kuzana madamu wawe cyakora ni ukuri ko imana tumenye uri inshuti yanjye uyu mudamu wa nabo ubwo aba inshuti yanjye ariko nakubeshye ni ukuri ko imana niba hari ikintu cya mbere ushimira imana ni ukubona imana irwaye umugore mwiza noneho ikongeraho kuba umugore w'umutima ukantu ukaba ari akantu k'ingenzi ntibakumvishe cyane ugagize amatwi umugore mwiza ni iki umugore mwiza ni umugore w'umutima umutima ubundi baravuga ngo urugo n'amatungo umva baravuga urugo n'amatungo biragwa n'ababyeyi ngo ariko umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka biba mu migani sheri biba mu migani ahubwo ariko rero ndavuga ariko ushonje se akushobora kumva nagiye mu kazi nagusiga mu rugo kubizi ntabwo najya mu bagabo none se jewe birasereza
Kevin ubu rero nanjye reka nsimbuke madamu atanshaka akambura ngere mu rugo niba uko bimeze ariko nyine n'ubundi nzagaruka uzagaruke mwana uzagaruke n'umusore neza tuganire n'umudamu ndashaka kumubona akaruhuka kwiyica gatume no wikora vuba rero byajya kwitinza hariya ashaka ubundi reka baguhagurukira bari basore batabahagurukira ntabwo ari kubikora nawe yego rero kamacitse kabisa nanjye numva agatima gatangiye gutera mu rwego noneho urimo kureba ukuntu umeze yakwisaba ntacyo uzahaguruka ntabwo mwerekeza urakoze karibu uzagaruka isheri mugeze ku irembo ntacyo usaba mugabo gusa utabikana gukeneye uzatere sitori nanjye ndashaka kunyarira utaha ashaka kuruza ukabarira uhita ugaruka none se ubugari ryanjye wari wabonye gute niba nkubwira ibintu ukazabimubwira oya ntabwo uzabimubwira nanjye wabwiye ngo muziranye neza uriya wari umushuti wawe turakorana mu kazi ariko kariya gahungu ni akajijisha turakorana mu kazi rwose kandi ni ukuntu umureba n'ubundi nabiketse mvuga nti ariko ahantu harimo ikintu yavugaga mwitegereze itabigara neza nijya mfite ubugari ni igitangaza namubonye byansa n'umugore babuze ubwenge umuntu wese n'irato umufunzi we irataga agafite umugore usa nkanjye ngo nawe yaratomboye ntabwo nanjye barambwira agafite umugore mwiza ndashaka kuzareba uriya sheri bavuze ijambo rikomeye umugore mwiza ni umutima ni umutima niyo umubwira uwo mugore unajya muri koma bazubwire ko ntacyo uri bumane kubikubwira ntabwo ndambwira nta kibazo aha sheri mfite ubwoba oya mbwira nta kibazo bikubwira aha uravuga ngo ni akabakeba kandi ese mubwire uzi ko umugore ariko atari nana wawe niko niyo nkuru naguhaga narakigenzaga agahungu nako katataga umwana ndamwitegere ndavuga ni my god nana wawe ngo iki nana ubwe ariko kanana karambonye kirebeshwa mu gituza cy'uriya muhungu kajyamo karya muri uriya muhungu yitwa nde nibagiwe izina rye yitwa Ravi ngo ni Ravi nako numvishe ariko narabiketse ko ndi Ravi ese buriya afite ubwenge kumbe ahubwo yewe mbega umukobwa ariko shereka nkubwire iriya nshobora kutazaba iyawe uzi ko basanze bameze ariko uri imbere umwana ntamwumva maze agakobwa kambona mu gituza cy'umugabo nyamara barababyeyi nyine maze baba barimo dore baravuze batari kwirinda ashobora kuba atari iyawe si babikubwiye mama yarabivuze ukajya intera agahinda aho naje ngasanga uri kumumpera umutungo wanjye aho urya umutamika imineke ibiki byose erega nkubwire n'ubundi inzira ntibwira umugenzi uko umugana none se shu tuvugishije ukuri ko wari ubizi ko ari umugore wanjye kandi kubizi ko nanjye ntarizi ibi byose ariko mbega ni nana yiratanaga mva ngafite noneho rero ikintu cyansetsaga cya kariya gahungu kavugaga ngo mfite sheri ngo ni mwiza ngaratwige nka kareba kitegereza mbega umugore ariko rero umusore ntiwanamurenganya wenda nawe ugashobora kubona atazi ko disi burantabwira cyamubwira intambara ziriya ntambara zimenya uriya muhungu nawe agahinda kamwica ngenda ashaka kuzegereza uriya muhungu abimubwira tuzanye nzamwiganiriza se gutetse ngo bafashe nta kibazo ese uzabimubwira azaba ko abikuye reka gahunda ariko umukobwa yarambonye amera nk'igisusa cyakubiswe n'umuriro neza noneho ngeze ruguru subiza amaso inyuma ndakareba kariya gahungu noneho agakobwa ngo kakamera nk'arubu si ibintu byabaye sheri bivuga kuba rero ariko nakarebye iriya saduni ntesha umutwe niyo umugabo wanjye ko se shadisi nawe ngazi ngo afite umugore cyakora ikintu nta muntu namugira nimba ari n'umugore se barazamushobora ubuze kuvuyanga ababyeyi hano akavura mu muryango wose ibitutsi bingana kuriya burazamushobora icyakubwira ukuntu umwana wanjye aba ahangayitse kubera ko ari akagore shaka koze mbabariye witwa Ravi sha ni inshuti yanjye ko namubabariye njyewe mbikubwira rero uramujama
mbikubwira nkakubyanira wa mugabo menya cye nyine uriya umwihorera uriya mugore nimba ari indaya aragenda akaryamana n'uriya akamubeshya uriya wenda nawe kari umugabo niyo nawe urabyumva nawe akaza nawe wasaba ko hari abandi ejo se za ndwara zizaza nutaba amaso ntitugiye gusenya urugo kuri message yawe ari wowe ubwenge bwawe bukeye ntabwo nakongera kubura ubwenge bigeze hariya reka umukobwa ariko nta muntu uzakubona ute niyo mpamvu uri bishavura wanjye nanjye warantomba nafashijwe no kuba ndi umusenga ndagukunda ntaho uzigera uhura na zirange ngo bakobwa none se ibyo mubwira ngo twubake urugo rwacu tureke gusenya ariko babona twemereye neza bagashaka kutuvuya banareba n'umugabo wanjye we bikaba akarusho urabizi ariko bihabishe dusongere katurebe nzabivuga nuriya muhungu ahari ese uzamwoshye azane kariya kagore ke hano azaza kudusura ejo bundi none ngo naragakubise none wowe nshaka kuzakubitira imbere y'umugabo niko njya kuza gucesha kurwanira mu nzu yanjye dore ndabonye nawe iyo uvuye nawe umera nk'inka yica nzamukubita mva nawe da ntumukubise n'umugabo niko nababaye nzamukubita n'umugabo areba rwose ntabwo bizi nzamukubita kugira ngo uriya mugabo ahite andeba anyitegereze namara kunyitegereza abone ububabare bwanjye nagize mpite mukubita nta bindi none se gusa nakushoje isoko tutarateka ariko nanjye nizere ko wambabariye ukakibuka byawe n'umutima wawe keretse nintongera gukubonana n'iriya sadunda ngo ni nana ubusa ahubwo urumva none se nyumva umutima wanjye umeze ayo makuru mbwiye urumva ni amakuru atari ivuga umutima uri kubwira ngo ni ibyo bake ngo ari kuneranya nawe uriya muhungu simbimubwiye wumva na nyuma yaho ni njye nyir'amakosa ibyo bavuga byose rero nasanze ari ukuri rero ntabwo nabura kutakwizera nyuma tuzabyara akana keza tuzakabyara ariko si nana ari kuryarya uriya muhungu amubeshya ngo inda niyo umwana ushaka uriya mwana kandi ubwo uvuga ngo wasanga ahubwo n'amafaranga urumva amafaranga yitwaga ngo yari ampaye ahubwo arayura mutipe none yewe ahubwo ntabitekereje ahubwo ndavuga nti ubundi uriya mukobwa konzi erega aba nta n'akazi agira buriya niba babeshyabeshya ngo afite akazi ariko nyirata rwose data we yabanguye muri iki nta kazi agira ahubwo ngende nayibeshije najya ngo nakoze cyose aya mafaranga yayakwegeye urumva disi karagahuka kaba katsatanaye kari muri mwana muntu uko yamubwiye ko inda ari nuko naza kukubwira ko inda ari yawe wowe rero igisubizo cya nyacyo hagati yawe n'uriya muhungu nimba muri n'inshuti mukumishe twendere nicyo kizaba kirambye ayiwe se sheri we icyo akora imana ishimwe uriya wa mubyeyi wundi wo uriya wabyaye ntabwo ajya agira ibigambo nk'ibyo agakobwa noneho uriya mwana ni uwacu kigaragara n'iyandarika ariko kariya kwe uriya nawe yaciye bugufi nuko yabonaga nyine abona nta kuntu yabigenza urumva uzagishana na se nza nsanga uri kumwaka y'umugabo rero wa mugabo nawe nari bwangane ntabwo uzandikira wishakura wanjye kandi ndagukunda ubwo nugukunda ariko buriya mbibwiye uriya muhungu ibintu ukora mwazongera kuba inshuti oya asore wanjye gutanga umugabo wawe inshuti nanayimubwira da oya ntabwo rwose none ko umujyarya kandi umurongorera umugore munongorera umugore se ngenda nimbizi urumva njyewe uriya mutipe urumva tujya kuba abanzi niba njya kubona nanjye nzajya gushaka ravi bite mbimubwira byose nzabimubwira ntuzabikore rwose uriya mwana ikigaragara nitonda ntazi ikiri gukina n'iyi umusore mwiza ntabyo azi nyine ameze kuriya ari mu kigari ni nayo mpamvu nzabimubwira ariko wazamuganiriza nkabicisha kure uramuganiriza muri rwego rwo murongorera umugore se ahubwo njyewe nzabimubwira nureba nabi yego nyine mba nawe ntanabivuze n'agahinda mba mfite narazengereye napfuye nabi hejuru ya nana nawe ntabibwiye ravi ntabwo nzabyemera do nzayigira ravi none se shaka njyewe rero nubwo naje nkakira umushyitsi ariko numvaga ku bitotsi kurusha se nijoro natashye urabizi ko natashye inzira so y'iki ntukeke ibindi rero
ntekereza ko nta bucimi ndabizi n'iby'inkorera igihe abagore babiri mu icyarimwe ngo ntabwo waca inyuma ariko noneho sheri reka nkubwire mbonye ijambo ndamubwira icyo nzi kirandaniye rabi urabishyira ute oya byo biriranga rwose cyangwa sheri wabonye undi mukobwa uko bize ko banagucima amaboko nubwo byabayeho mbere ariko bya kera ibya kera tubitubwire noneho nagize impano urabona iturufu nzabimubwira mbibwire kandi none areba nabi ushaka kwikundanira na rabi nanjye niko bimeze ngo iki niko bimeze nutaba amazi ukazajya kubonana na nuko nshobora gukunda rabi natwe tukakwishyura mukanyije gusa none turimo turishyurana rero nuko rero nutatuza nyine nguvu inyuma y'uriya mugore jerega ntabwo ari kumwe nawe nanjye nzoga ayo makuru mahese ko ari amakuru mabi urumva jewe nanjye mwiza ntacyo twaye umuyumbo keza ushobora ko wari keza tuvuga ibyaro bitubwire ugura fusi reka turire ushobora wanjye urumva ari ubundi waza none se njyewe ntabwo uri sheri wanjye kuki se wagiye kwa n'umunyamaguru wawe ari umwe umukunzi w'ishapura wanjye nawe nibuka rero niyo maso birimo ko umuca inyuma buri gihe nese ntuzaganira na uzamuganirize umubaze iyo turi mu kazi irabazi ko umurongorera umugore ariko se none se ahubwo se ndamubaza iki nawe ko agiye kubyibonera mu gashwana ahubwo muzabe inshuti ndabizi icya mbere kiriya mugore ntabwo yakorera amafaranga yari yaguhaye niyo mpamvu ravi muzanashwana tuzashwana se njyewe iriya niya mana nasenze iyo mama asenga iriya niya mana ya mama wanjye namenye amakuru neza yuko mbega uriya mukobwa urumva twahuye gutyo nanjye ubwanjye ntarinzi neza ko ari umusheri we izaba ari kwitegereje aha si inzara z'abakobwa ubu ntabwo ari inzara ni iki cyagukoboye mu maso sheri ni igiki yabuze kuko akara kose kabaye mu gutekereza nzira ngomba kukureba ese si mbona baragushumye wapfa ni akantu kaciye mu mpuza ntabwo si wabuze iki mu rugo sheri agati kankomerekeje undenzeho kabisa ahubwo wenda wicaranira ubuke ndumva umwana mudashaka kuruhuka wagushyiraho umusego usa n'ukuntu nyine nshyiriraho umusego umuryango ubwo turaza kuvugana mu kanya nawe nta kibazo ugarukire hafi sawa tugeze reka twe guca ku rugo tujye gusura abana nibyo byiza kuko ruciye inyuma ntamenya ikiruri imbere tuzi ko biba ese wabona uwo gusengera hafi yabo ntitubanyure ko mwari mugezemo kugana ntabwo twiza tuvugana niba tuba tunyuze ariko ntabwo twaca ku rugo twaca ku rugo reka tubasure tunahatera agasengesho tuzamuke hanyuma tuzamuke nibyo tuzamuke natwe tujye yemba n'abakumbuye nawe nanjye mba mukumbuye ariko bishakora rero niba fura yanjye twabaza ngira ngo ni ikinege ubuyoya bitewe n'uburyo mba mbona yigira mba mbona ameze nka bucura ubundi nkabona ameze nk'ikinege rero mukunda kubi kuva kera rero buriya naho yatwitiye naramukumbuye kera buriya bishakora twarakundana hari umwana tujya inama hari umwana nsiga ku rugo nkumva nta kibazo najya gusenga kwa kundi tujya mu masengesho ya korali narara rimwe cyangwa kabiri nkaza agasanga byose
yabitunganyije iyo uzi ukuntu yagiye nk'undi mwari wa kera uzi ukuntu yagiye nkumva ndababaye ntuzi keve wanjye rero keve wanjye buriya yabyutsa twajyaga abyuka agafata umuyaga kumva ukagira ngo bashiki be baryamye kandi ari umuhungu ajya kumva nkumva ageze mu byumba ari koza buriya keve nawe yakuranye ikinyabupfura mbese yakuze ari umwana ukwe kwihariye umwana nabyara buriya iyo ndi niherera bamufite umwana ariko buriya nanjye keve ndamukunda nubwo ari umukwe wanjye ariko umukwe aba ari umwana aba ari umwana n'umukazana aba ari umwana nubwo bari abakobwa baza buriya baje bakaza gutera amahane hariya numva byambabaje nareba ukuntu nari nzi ko keve yitonda nareba nzi ko nta kibazo ahubwo nari ubundi mwana uzarengere keve nawe ushaka tugeze sobangira rifite ishari kano gasozi karazamuka icyaka ariko reka tukazamuka abantu bari mu ruhuko shaka nanga wumve yemwe alo ese murimo stare Hadi. Bishafu. Nyiriwe neza. Waryamye se urarwaye. Ufite imbaraga. Nsibiye gusenga. Ndabona barakirimisha. Inda yabaye nyabwenge. Nyabwenge rwose nashimye. Kandi bazwe cyane. Muraba neza mwana. Yego. Urakomeye. Nesa shimye. Urakomeye. Uba wananiwe. Yawa we. Ariko ndabona urushye. Uko mwana we. Uko unananiwe. maze n'umugabo wa hano we yigendeye yansize sinzana aba yangiye bikareba tuvuye gusenga rero ndavuga nti reka twebwe twe kureba abana twaze kurunyura inyuma nubwo tuba tunaniwe ariko umuntu yahanira gato akazamura n'isengesho kuko burya rega iyo uciye urugo inyuma ntabwo umenya ikiruri imbere dushobora guca hano urwaye dushobora guca hano hari ikibazo ntitumenye yenda wagera mu rugo ukumva abana baraguhamagaye kandi wari uri iruhande rwabo noneho ndiwe yagutamira yarabyibushye nta mbaraga mfite ntiwamenya mbese nanjye ubwanjye nsaba ubisobanukiwe nyibwirira kwiryamira gutya nsinzire gusa niko bimera biravuna noneho nk'ubwo nkawe ari ubwa mbere biravuna rwose iranyishira iranyangije biravuna nanyangije ukuntu nayifuzaga cyane ariko ubusigaye numva nagaterege nkavuga nti abantu batubyaye baragowe pe niko mvuga ndumva twateye isengesho tukagenda ese kevariye kebe ni kuvuga ko ntazi iyo shira aba yagiye ntabwo mpazi ubu ntabuze nk'ahantu aba ari hano hafi mu ngo cyangwa naho ku irembo aba ari gutembera kuko umuntu w'umugabo ntabwo yakwirirwa mu nzu ntabwo yakwirirwamo ngo nawe buri impamvu wirirwa mu rugo nuko nyine uba unaniwe ese uracyabasha kujya ku kazi nshaka akazi nka cyangwa gake gake nyine nuko nta kundi ariko uzaka intuzi uzakora ubushyu ugiye kujya kubyara sibyo byiza uri hafi kujya kubyara ndabona imana ikikurinze ni ukuri utari kugira kandi imana yabaye mu ruhande rwawe ushobora guhora nayura ni umunaniro nuko bigenda nuko ufite umunaniro wagize imana ureba hari ukuntu abandi bahungu ugasanga ahuzwe umugabo niyo mugabo byambayeho n'igisabo aho imana ishimwe yari ari ku byarakize uriya mugabo nabukira
utanyurwa n'umugore ntukavuge ngo ntanyurwa n'umugore erega burya satani ni umukara urabizi ko satani ari umukara buriya ashobora kuba yaranadomotse satani abitegereje nka kuriya yari yarabuze urubyaro bangaye bose nanjye bakangaye wajya gushakisha buriya abonye wowe abuze urubyaro aravuga ariko ubundi genda kubitanye n'umwe ati wareba ko niyenda nabyara wabona ari njye utabyara wabona ari njye ntabyara abona biciye nta kindi nyine umuntu yakora ibyawe biba byabaye ariko njyewe nawe nizere ko wiyakiriye narabyakiriye ahubwo se nguhagashye ejo bundi mperuka kujya ku kazi mbyukira aha mu gitondo naraye nsenze njya ku kazi ariko bagiye mvuga ni impamvu uzasobanura biriya bintu bya sheri wanjye n'abariya bagore urabona ko abantu baba byasobanutse kakakaba kigira ukuntu kakandi nyine uri mu kazi kamwe gatukana ubwo rero nzagende nimara kugenda nsanga agahagaze haruguru n'undi musore ngo yitwa ngo nguki ngo nimbangarira impangarido nirava ariko nirava ibiri aho ngaho numbaza agasore keza k'umuyumba nsanga bari gusomana hari gusoma yanda hari gushyiraho amatwi ndagaransubiza amaso inyuma nditegereza se wimbwira ngo meza ari we wamuteye iyo nda avuga se ko ari umugabo wanjye ariko ukuntu nabibonye uzaba ureba iranda ntabwo izaba iy'umugabo wanjye abakuru murahanura twabivugaga mubwira ntigenza gakeya ishobora kuba iyo datariye niko bimeze bitekerereza umugabo ntiyabyemera avuga ngo ni ak'abakera ariko kariya gakobwa ni agasore ni akaraya kabi uzi ukuntu bari bameze mu muhanda si uzi ukuntu agira inkuru ariko nta mpamvu azibakaye maze agasore naka kaje hano kudusuka najya kubasetse wiki uzi ibyabaye naraje nibire ku kazi nanone ngarutse nsanga nyamusore yicaye ahangaha mu ntebe neza ndamubaza ese makuru neza ntituziranye mugihe ntabwo nkozi ngo si ubwa mbere mubonye ngo nakubonaga no ku mafoto ngo umugabo wakuturatira ntabwo ngo si twari tukunze ngo n'umuntu abona kumenya ndandana nawe nzi ntinyitegereza neza nawe nambaye akabari twari nete nyine bitandukuramo kugira ngo andebe neza ndebe ko yanamenya niba ndagije vuyemo ndamurebye ndamwitegereje nawe nzi umusore ngo ntabwo nkuzi ariko nanjye ngo mfite umugore mwiza nyuma yuko yarabonye ndi mwiza akagira ngo n'umwe ibintu mbese sinabona uko mbibabwira agatangira kubeshya umugabo wanjye afite umugore mwiza ngo gitangaza nkareba ako gahungu nkana n'umugabo wanjye bose nkabaseka nisekera biye aho urarenze niwe washatse umugore abigiraho neza nyine ariko naramugayaga si urumva atari ukumugaya aravuga ngo ni umugore we kandi afite inda y'umugabo wanjye ngo namuteye inda ngo naramushatse gusa ibintu byarabyumvise arabivuga ngo mbura umeze n'urikunze inzira ntibwira umugenzi yesu bimenya mbere ibintu nibyo kwe ndakubwiye ngo nibyo none ako gahungu kakomeje kubaganiriza se mva se mubwira ukuntu kwiyemeye nanjye mbonye ubyukorera n'umugore wawe na sheri ndaje mite nanjye muzana umubare ati mfite umugore mwiza ku kazi yahise amuzana se biriya sore yizamukundira uriya mukobwa ni ahubwo ndumva uriya mukobwa ari igiti wasanga atari n'aba bonyine agira ashyiraho ahubwo nariya mafaranga yahaye umugabo wanjye kuri inzu naketse ko ari ay'umugabo yamuhaga wenda kuri mukobwa yegeranye akajya kumwiyemera ni nako bimeze rwose ubwo twamutumye ko azazana sheri we nanjye byarangiye nyamuhungu ndamuryarya mwereka ko ari we mugabo ufite umugore mwiza mwiza kugira azamuzane ngo yaba bemereza bazabasura muri kumwe umugabo azamuzana agashe kurata icyo cyiza cye ahubwo naravuze ntamuzana agasanga sheri arahari na nyamukobwa akazana iyo nda ya sheri ndashaka kuzareba kaga ko bakacana nk'umuriro ko kazifata mama nzabatumira mwese muze turebe tuzanateka tubakira abashyitsi kuko tuzaba twiteguye umukazana ni imikiri yarya buri gihe ni umugore w'umushuti we wa kereza ariko ngo uwo nguwo
niwe biganaga na Claire. barakorana ku kazi ese barakorana n'agasore keza gatuje kakiri gato wasanga desi yarishakiye umugore azi ngo ashatse umugore kumva ashatse Ntabwo bizoroha umuntu utari mu Mana muri iyi minsi ubuzima buramugoye cyane. ahubwo njye mbabwira nanjye nahindutse kebe naramubwiye ntinyongera kukubonana na sheri nanjye nzabana n'umuntu Waho da ugiye kumera nk'abaseka umukangaba ahita amera ate? reka rero umugabo yahise azamuka ngo sheri ngo se ngo nibyo ndavuga nti wowe kubikora nanjye ndaje gukosora arazamuka mbona arafushe ntanjye arangane mu mutwe niwe mugabo mwiza kuri iyi si urazi se urazi kuri iki gihe ikintu kiriho kuri iki gihe ni ugusenga Imana. Baravuze ngo urugo rwiza umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Umugore n'amatungo ukabihabwa n'ababyeyi. umugabo wanjye yanabimubwiye ati gifite umugore mwiza mu maso ndetse no ku mutima nawe ngingo nanjye wowe ufite iki ntacyo mwijeje wamuciye intege masheri ariko buriya mfite amatsiko y'impamvu wamuciye intege buriya aravuga ati zamushakira kutamubura numva impamvu yagiye anshinga uriya mukobwa wemera ko ibintu yankoreye bitanejeje nanjye uriya muhungu nzabaririza inzira acamo ngende muri n'uriya muhungu twiganirira uwo babiri mubwire ukuntu uriya mugore we yanzereje reka mubwirisha igikuru twabonye ntabwo umugabo wawe akwanga umugabo aragukunda wimera nkawe niyo mpamvu nyine ngomba kubibwira uriya mugabo kugira ngo afate umugore we ntazagaruke mba nyine nkubwire wimera nkawe urumva ibintu bizasobanuka wimera nkawe niba byasobanutse adeni ngo tumenye niba inda ari iy'umuhungu wawe reka nkubwire yimera nkawe uyu mwana arasenga kandi yakuraze gusenga bivuga ko bagumya kumutoje mu maboko y'abatambyi wijya kubona ishitamba ngo ute n'urwari wambaye oya nibyo senga Imana nzabibwira ravi wenyine oya wumva Imana nkubwire Imana itumye unamenya ko afite undi mugabo ari nawe wamuteye inda iyo Mana ntikoze iyo Mana ntishoboye kugenda ihishurira iyo Mana ntishoboye Imana ishoboye byose reka kwirwanirira reka Imana irwanirire iri kugenda ihishurira niba ibyo wari utaramenya uzabimenya niba nyine n'umugabo abimenye yose agumya kumwishamo impamvu azabimubwira rero namwe bakuru si muri bakuru nimumuriye sinya numva impanuro zanyu babyeyi ariko impamvu nzabimubwira ni ukugira ngo uriya mugabo agende yarakaye akubite kariya gakobwa kabuze kongera gusura n'umugabo wanjye ko ari umudayimoni uri gukorera ntiwumva ibyo tubabyita umudayimoni w'ishyari ashobora no kugenda ntamukubita akamubwira ati sheri mwihorere ko mwahuye none se rero reka nkubwire reka nkubwire yakabaseriye byanze bikunze ntiyagiye kumuterera atamukunda baramenye ko buriya ese uzi buriya icyaha cyabiteye uriya mukobwa nawe yuzuye amata yakunze yashatse kwifunga keve kandi atari uwe urumva bizwi muri kwa kundi nyine ubona ishitamba ugata n'urwari wambaye ariya nawe ntaho ahagaze rero nubona ubundi baravuze ngo umuntu nagukubita urushyi mu musaya umwe ahubwo ikigaragara ni uko akunda keve cyane kugeza ubwo amuha amafaranga akagura inzu aramukunda kurenza wasanga banakodesha nta n'inzu bagira impamvu rero ituma muha ayo mafaranga kubera ko uriya mukobwa akunda umugabo wanjye niyo mpamvu nanjye nzabyica kuko namenye umusheri we namara kubyica nkabibwira umusheri nyine ese uzi ko nibimara kuba birebire byanze bikunze ingaruka nawe izakugaruka iyi ngaruka kandi nziharira umugabo wanjye umugabo we azamwihera uriya azagufata kariya azamwiharira nibyo byo kumwiharira ndabyemera ariko sijya wibuka yuko uriya mukobwa yatanze amafaranga wibuka ko ideni rikirimo n'umugabo abimenye nyine umenya ko azabimenyerega buriya reka kuva wabimenya uzi ko n'umugabo yabimenye buriya none se wowe uzaceceka uyu nariya amafaranga yamwatse ntabwo uriya mukobwa yakongera gusa neza umugabo yayatoye umugabo we se ntabwo
ntabwo tubizi. none se nyine muzayaha umugabo we nawe ahari gusa muzaba mumushyize hanze nyine njye hanze nyine umugabo afata umugore bamukomeza urukundo ni impumyi. Urukundo ni impumyi. Ese wari uzi ko wanabimubwira umugabo ukamubwira ati natasheri byihorere n'ubundi wari wayobye ariko garuka twikundanire nk'uko nagukundaga n'ubundi ngenda gukunda. Ukicuza noneho nawe kubera ko wabivuze ukavuga uti inzira ntibwira umugenzi ko nabivuze nzi ko ari bugakubite. Abantu baryamanye iteka bahora barondana uri kumva abantu bose baryamanye nabo yaranshimye bazahora barondana iteka. Reka dutege amaherezo turebe ubwo twari duciye hano nyine tuvuye gusenga tubasuhuze kuko tutahasanze Keve ntadusanze hano reka dutere agasengesho dushima Imana aho igereje ikora naho n'ibyo igikomeje gukora byose yitwa Imana. muze turebe dutegereze igitondo twigire Imana yacu izakora imirimo izirukana Satani izategeka isi yose izanesha ntidusaba kuko Imana igitwumvira. ariko reka mbabwire naho mwagiye gusenga nagira igitekerezo bibutse namwe umushyigikire turwanye uriya mukobwa kugira ngo yagumye kuntwara. turamurwanyisha isengesho yego se nko gusenga tera isengesho muvandi tera isengesho twisengera. turagushimye Uwiteka nyagora ku ngoma Imana izina ryawe rihabwe icyubahiro. wabanye natwe mu bihe bitandukanye ubana na bene data mwami abo tutaherukaga muri uru rugo dusanze ari bazima izina ryawe rihabwe icyubahiro. mwami w'abami Yesu waraturinze nta gikuba cyacitse nukomeze kuturinda Mana iyo duheje n'amakimbirane muri uru rugo mu izina rya Yesu ibitavuga Imana bicecekera imbere y'uru rugo mu izina rya Yesu. indaya zose turazirukanye mu izina rya Yesu. abakeba turabirukanye mu izina rya Yesu. reka uru rugo ruhe urukundo reka aba bana bahuze reka bakundane. mwami w'abami Yesu ni wowe aleluya ibyo wafatanyije ntawe ubasha kubitandukanya. niyo mpamvu rero Mana tubasabiye umugisha tubasabiye impagarike bashyireho uburinzi bwawe tubazengurukije urugori rw'umuriro reka amaraso ya Yesu Kristo azenguruka ahantu. mwami w'abami Yesu twese nitwongera guhura turi amahoro tuzagushima. komeza uganze kandi utegeke natwe tugiye kugenda tugitere intambwe tugenda dutere intambwe abamarayika yashinguye ize nitugera mu ngo zacu turagushima. icyo twirukanye ni impanuka dayimoni muhozi turamwirukanye reka imbaraga z'umwuka wera zizo ziba kuri twe kandi ziganze mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen. turagiye rero Imana ibahe umugisha ababyeyi dusuhurize Keve umure rwose ndamusuhuza kandi Imana ni ukuri ababyeyi banjye rwose mwambaye hafi Imana ikomeze kubagura.